Impyiko ni rumwe mu rugingo rukomeye dufite, kuko rumeze nk'ingabo idukingira byinshi. Impyiko zidufasha gukura uburozi mu mubiri, zikaringaniza n'igipimo cy'amazi n'umunyu. Gusa nyamara hari amwe mu mafunguro turya agashyira mu kangara tete ubuzima bw'impyiko zacu. Ese mu by'ukuri ni ayahe mafunguro ukwiye kugabanya kugira ngo urinde impyiko zawe? Ibi byose ni byo tugiye kurebera hamwe mu kiganiro Le Monde cy'uyu munsi. Ni ikiganiro cya GENESISTV. Uyu munsi reka tuganire ku buzima bw'impyiko. Nitwa Beric Munyeshyaka, mbahaye ikaze. Impyiko ni rumwe mu rugingo rurwana ku mubiri wacu cyane. Impyiko zidufasha gukura uburozi mu mubiri, kuyungurura amaraso no kuringaniza ibipimo by'umunyu n'amazi imbere mu mubiri. Gusa hamwe muri twe hari igihe dushyira ubuzima bw'impyiko mu kaga bitewe n'amafunguro turya. Ibi bikazatuma mu myaka iri imbere kwibasirwa n'indwara y'impyiko. Inyama zatunganyirijwe mu nganda niyo mafunguro ya mbere dukwiye kwirinda. Sosiso hamwe n'andi moko y'inyama zitandukanye zatunganyirijwe mu nganda n'amafunguro dukwiye kwirinda kurya buri munsi, kuko izi nyama ziba ziganjemo imyunyu myinshi yongewemo ku rugero rwo hejuru cyane. Ndetse kuzirya buri munsi byongera ibyago byo kwibasirwa n'umuvuduko w'amaraso. Ibi bigatuma impyiko zihura n'akazi kenshi. Uko tuzinaniza kenshi nibyo bivamo indwara y'impyiko nyuma. Tugirwa inama yo kurya proteine zikomoka ku bimera nyinshi kurusha kurya izikomoka ku matungo, kuko ari byo bizaturinda kwibasirwa n'indwara y'impyiko. Mayonnaise nayo ni amafunguro dukwiye kwitondera. Nibura ikiyiko kimwe kiringaniye cya mayonnaise tugisangamo kalori 100. Benshi ntibashobora kwihanganira kureka kurya mayonnaise bitewe n'uburyohe bwayo ku mafunguro atandukanye nk'imigati, salad cyangwa ubundi buryo bayirya. Gusa nyamara ikibazo gihari ni uko zikungahaye ku binure byinshi n'imyunyu n'amasukari menshi yongerwamo. Ibi byose si byiza ku buzima bw'impyiko. Andi mafunguro ukwiye kwitondera ni ubwoko bw'ifiriti. Ifiriti zose yaba iz'ibirayi cyangwa ibijumba cyangwa ibitoki nta keza kabyo ku buzima bw'impyiko. Ibiryo byose bikaranzwe mu mavuta si byiza ku buzima bw'impyiko ndetse n'ubuzima bw'umutima. Ni byiza kugabanya inshuro tubirya ku munsi. Uyu munsi biragoye kureka amafunguro runaka bitewe n'uburyo akuryohera. Gusa ni byiza kugabanya inshuro yafata buri munsi kugira ngo ugabanye ibyago byo kwibasirwa n'indwara runaka ashobora kugukurira. Ikiganiro Le Monde cy'uyu munsi naha tugiheniye. Uyu munsi twaganiraga ku buzima bw'impyiko n'uburyo dukwiye kuzibungabunga. Nitwa Beric Munyeshyaka, mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza. Reka tuzasubira ubutaha. Ciao ciao, hasta la vista.